Io te mor candi coro condo a che ci Google rukundo ni agapeo ni agape ntabwo ari fileo cyangwa eros ntabwo ari urukundo rw'ubushuti abavandimwe cyangwa se urukundo rusanzwe ahubwo ni urukundo rudasanzwe urwo ni rwo rukundo atubwira Imana ishimwe cyane kubw'urwo rukundo tutagira ikigombera aravuga ngo ubwo bwoko bw'urwo uruko ari ubwoko bw'urukundo rwandi rwasabye mitima yacu kubwo umwuka wera ubwo ni bwo buzima bwose nicyo gisobanuro cy'ubuzima nyabwo haba mwisi cyangwa mwijuru so bwaranshengeye wese aya namazi n'ubuzima n'icyo kunywa n'icyo kurya buri wese akeneye gusogongera ndavuga ikiremwa muntu Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane kubwo urukundo njya ntekereza iyo Imana iza kuba atari urukundo ari ikindi Jesus ibintu byose twayibeshyeye ibintu byose tuyitekerezaho bitari ibyo ibintu byose tuyihimbira ninde wari kubyihanganira iyi Imana iza kuba atari urukundo ariko nyine kuko ari umutunzi w'imbabazi kuko ari urukundo ubwayo ibintu bimeze uko bimeze kuko Imana ari urukundo Imana ishimwe ko ari kiricyo Imana ishimwe kuko aricyo iricyo Hallelujah. Imana ishimwe cyane uko ari kiricyo. Ndagusengeye ngusogongere ku buzima nyabwo n'ubuzima bukomoka uturuka mu rukundo ruruta uko rumenywa Rurutu ko warumenya. Imana ishimwe cyane. Abakorinto ba mbere igice ni cya kabiri umurongo wa karindwi aho tubona atubwira iby'ubwenge ariko avugamo ikintu gitangaje kuri uyu murongo wa karindwi abakorinto ba mbere igice cya kabiri umurongo wa karindwi aravuga ngo ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'imana tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'imana the mystery of God tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'imana ari bwo bwenge bwayishwe tuvuga ubwenge bw'Imana bubwira ubw'Imana ari kudusobanurira ari kudubwira ubwoko bw'ubwenge tuvuga kuko ushobora kwitiranya icyo ari kwita wisdom ubwenge hano
nubwo abantu ubwabo basanzwe bazi ariko tuvuga ubwenge bw'iki bw'Imana ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana ari ubwenge bwayishwe Imana yaringanije ibihe ari Imana yaringanije ibihe byose bitarabaho ngo duheshe icyubahiro ubushize dukora ku murongo wa gatandatu twabonye ku bwenge atari ubw'iki gihe nubwo abatware bashiraho no subwenge ubwo bwenge subw'iki gihe cyangwa ubwo abatware bakora iki b'iki gihe bashiraho urumva twasobanuye ko ubwo bwenge atari bivuze ngo nubwenge bwahozeho mbere y'ibihe ishaje twakivuze so nabwo kwari kwimbira ngo nuko isi yusoma gasoma context yose wumva ibyari byo murongo wa karindwi rero urabishimangira ukatubwira ngo ubwo bwenge cyambere bwari bwarahishwe ariko nanone uko bivugwa hano ngo kandi tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana ari bwo bwenge bwahishwe bisa naho na bugingo n'ubu bugihishwe benshi ariko ubwo bwenge bukaba bwari busanzwe buhari ndetse na bugingo n'ubu bukaba buhari mu bihe byose no ku isi yose burahari ariko si bose babufite kandi si bose babuze ubu bwenge rero urabona ko ntabwo wabwiga mu masomo asanzwe kubera ko ngubwo n'ubwenge bwahishwe now notice imagine Imana ihisha ikintu tekereza Imana ihisha ikintu ninde wakivumbura ninde wakimenya now ubwenge bwarahishwe burategereza kuko akoresheje ijambo musterion ubwiru yet Paulo iyakoresha ubwiru abashaka kutwereka icyo Yesu Kristo a representa ahagarariye ahishura agaragaza mu mwuzuro wacyo akitubwiru ndetse mu buryo bwo kuba gukugurasa ku ngingo icyo turi kuvuga aha icyo gihe ubwiru abuhamya ko ari Kristo muri twe ngo ubwo kandi akavuga ngo baba mu banyamahanga cyangwa se mu bayahudi na icyo kintu kirakomeye kubera ko uzasanga iteka ryose abantu bafite ikibazo cyo gukurura bishyira now iyo utekereje icyo Paulo yavugaga kuri ibyo bwenge kuri ubwo bwenge yerekanaga ko baba abayahudi baba abanyamahanga ibyo ntacyo bivuze mbega ku bwo bwenge butagenewe itsinda runaka ry'abantu ahubwo bwaringanijwe bwahishwe kuva kera ariko hari intego n'impamvu yo kubuhisha kuko niyo buza mbere in fact byari bigoye ko buza mbere kuki kuko ubwo bwenge ari umuntu Yesu Kristo si ubwo bwenge bwarahishwe ari bwo mystery no kuvuga ngo icyari ku mutima w'Imana kuva kera kuko ndaje nkubwira icyo yita ubwenge bw'Imana n'ubundi burahari muri iyi mirongo icyari ku mutima w'Imana iracyitegereza iravuga iki gisaba ubwenge iki ni nacyo bwenge ubu bwenge rero ngo burahishwa uko ibihe kuva kera kose uyu murongo wa karindwi uvuga ngo n'ubwenge bwahishwe ndi gushaka gusobanura ngo na bugingo n'ubu n'ubwo bwahishuwe ntago bivuga ko buri wese yabwumvishije ahubwo aho tuvuganira aha rwose ni ibihumbi n'ibihumbagize by'abantu ndetse amamiliyoni y'abantu atazi iby'ubu bwenge kandi ubu bwenge nibwo buhanitse wumve bwahishwe kuva kera kose ni ukuvuga ibihe bitaranabaho kuko rebo kwa tubwira tubwira ngo Imana yaringanije si Imana yaringanije ibihe byose bitarabaho iki niki cyaringanijwe n'ubwo bwenge ngo ibyo bintu byakozwe ubwenge ibihe bitarakora iki bitarabaho so wow ushobora gutekereza ejo bundi adamaremwa ukavuga iyo umuntu avumbuye wenda ubuvumbuzi bugiye butandukanye tukavuga abantu n'abanyabwenge tuwavuga inyenyeri abakora ubushakashatsi ku nyenyeri ukavuga abantu n'abanyabwenge wavuga umuntu uvuga amateka ukavuga uyu muntu ni umunyabwenge ntabwo ari ubwo bwenge ari kuvuga
niba ari ubwo twese dushobora gusoma ibyo bintu tukabibona, ntabwo ari muri ibyo byo gusoma ngo ukabibona. Aratubwiye ngo hari ubundi bwoko bw'ubwenge bwihariye ku buryo bwahishwe ndetse buringanizwa cyangwa buhishwa kera ibihe bitaranabaho. So ni ubwoko bw'ubwenge Imana yubashye cyane, yahaye agaciro cyane. Ubwayo yarebaga akavuga ngo umuntu uzakandagira, uzasitara, uzagwa, uzahura, uzafatana n'ubu bwenge, icyo ni cyo yita umunyabwenge. Ubu bwenge uzabutahura. Iki kintu cyahishwe kera isi n'ibihe bitaraba, kuko nawe utekereza ngo ibihe byari bitaraba. So hariho igihe, igihe kitariho. Icyo gihe, igihe kitariho ngo ni ubu bwenge bwari buhari. Glory. Si Imana yaringanije ibihe byose bitarabaho. Si nk'ubu iyi daily devotion nshaka kuyikora nk'iminota 15. Nose utekereza iminota 15 ko yagusobanura ubwenge bw'ibihe byari bitarabaho, cyangwa ishobora kuguha gusa igitekerezo, ariko ibi ni ibintu ukomeza kwiga, kuko ntabwo mpamya ko ari n'ibintu dukwiye. Urumva n'uburyo twakira ibintu by'agaciro, ubundi dukwiye kubiha agaciro. Ibisuzuguritse nabyo bigasuzugurwa nyine. Ibi bintu ni iby'agaciro. Nawe tekereza ikintu Imana ngo yahishe kuva kera, ngo yabiteguye ibihe bitarabaho, ngo ikomeze irabibika ngo ubwo bwenge ntiyagira ubibumenyesha, ngo ndetse irabuhisha. You see, ngo Imana yaringanije ibyo bintu ibihe bitarabaho. Umva ngo intego yayo yokabyara, twatangiye tuvuga urukundo, ngo buduheshe icyubahiro. Nasubiramo, ngo buduheshe icyubahiro. Akora kumvishije, ngo buduheshe icyubahiro. Reka mvuge wowe aho uri, ngo buguheshe wowe icyubahiro. Ngo niki kikwiye kuguhesha icyubahiro? Ubwo bwenge uramutse ubuhishuriwe, uramutse ubumenye. Ngo ubwo bwoko bw'ubwenge y'ubumenyi ako kanya, imiterere yabwo nta kindi bugukorera uretse kugutumbagiza hejuru. Ubishaka cyangwa atabishaka akaguha icyubahiro. Ngo buduheshe icyubahiro. Kandi ndagira ngo wumve iki, buduheshe icyubahiro se ku bantu? Buduheshe icyubahiro ku byaremwe byose, harimo n'abantu. Mu yandi magambo, n'ubwenge umenya isi kakuramya. Nimvuga isi, ndi kuvuga wenda n'ibidukikije. N'ubwenge umenya isanzure rikabyumva ko wabumenya. N'ubwenge umenya icyitwa igihumeka cyose n'ikidahumeka cyaremwe n'umuremyi, kikabyumva ko uwe noneho yaje yabonetse, wa muntu twari dutegereje. Kuko hari ikintu kidasanzwe gitangira kukubaho, kinagusohokamo iyo uhuye kandi ukamenya ubwo bwenge. Imana yaringanije ibihe bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro, ngo tudasuzugurwa n'imiyaga, ngo tudasuzugurwa na circumstances, ngo tudasuzugurwa n'ibyo tubona, ngo tudasuzugurwa n'imisozi. Jesus, now ibuka. Yesu, oh Jesus, oh my. Yesu avuga ngo nimubwira uyu musozi ngo bashobora kubwira ngo utamunyaje, ngo ntushidikanye ngo icyo kintu cyaba. Urumva ubwenge Yesu aramazana mu muntu usanzwe ahita avuga, ariko namwe ntimugakabye. Ubwirutse se umusozi? Well, Mose yakubise ku rutare kugira ngo ruvemo amazi, sitare cyavuyemo amazi. Ngo ubwo bwenge ni ukugira ngo buduheshe icyubahiro. Shalom, shalom. Jesus. Iyo ndebye mu rwandiko rw'urukundo wanditse, akenshi ndutamamarira ibyishimo.
ndakwibutsa kora subscribe kuri Church of Life Rwanda no gukwirakwiza ubutumwa bwiza hirya no hino. Isi yacu ikeneye inkuru nziza, uri umugisha ubikora. No.